Reka tubasuhuze mwe mukurikira ibiganiro bya televiziyo y'u Rwanda muri uyu mwanya mwanya twakiramo abanditsi b'ibitabo n'abasomyi babyo. Ndagira ngo rero muri aka kanya tuganire ku gitabo cyitwa Ibyuya by'ababyeyi cyanditswe na Ndahayo Ferdinand. Ndahayo, ikaze mu kiganiro. Murakoze. Ibyuya by'ababyeyi, ababyeyi uvuga ni bandi? Ababyeyi mvuga ni barimo ibyiciro bitatu. Umubyeyi wa mbere ni Imana. Ababyeyi ba kabiri ni umugabo n'umugore babyara abana nyine. Umubyeyi wa gatatu rero ukomeye mvugamo hano ni igihugu. Yego. Wayise inkuru mpimbano ariko ufata umunyarwanda, umwana w'umunyarwanda muha urugendo rwiga mu Rwanda, amashuri abanza, ayisumbuye, kaminuza, icyiciro cya gatatu muri Amerika. Yego. Uru rugendo n'ingorane yahuriyemo nazo tugenda tuzigaruka kuko muri iki gitabo nizuvuga, ariko ku cy'Amerika, umwuka wo kujya hanze, wo kuba hanze ukubamo? Murakoze. Impamvu nafashe ikigereranyo cy'urugendo ni uko ubuzima bw'umuntu ubundi ni urugendo. Umuntu aba kuva avutse kurinda akuze ni urugendo. Noneho rero by'umwihariko nafashe muri urwo rugendo umuntu aherekezwa n'umubyeyi. Icyo agenda ageraho cyose ni umubyeyi. Ba babyeyi muri bya byiciro navuze. Nafashe rero ikigereranyo cya Amerika nshingiye cyane cyane ku nzozi abantu benshi cyane cyane urubyiruko baba bafite, baba bifuza kuba muri Amerika. Ngira ngo ngereranye izo nzozi n'ukuri kwabariyo ugereranyije n'ibyo tuganira. Yego. Ukanagaruka ariko ku Rwanda. Yego. Urerekana umuntu ukunze cyane kujya hanze ndetse ukamushyira mu kanwa amagambo yo kuvuga ngo ngezeyo naho napfa naba nageze mu ijuru. Yego. Ukongera ariko nanone ukagaragaza u Rwanda nk'igihugu cyiza cyiza rwose, uvuga uti n'utarabutse akwiye kuba gikumbura, ukavugamo iby'imisango, ukavugamo ibyo kuganira, ukavugamo iby'urugwiro, ukavugamo iby'ubusabane. Reka mvuge ku magambo amwe wanditse. Yego. Abaranditse muri iki gitabo baravuga ngo dore abasaza baganira neza, bacishamo bagatebya, bagategana amagambo, bagateburana nk'abasezeranye, bikaryohera amatwi. Uravuga mu gihe cy'imisango. Yego. Biriya bintu Abanyarwanda barabikunda. Yego. Benshi cyangwa bakeya. Ariko hari n'abandi bamageze ku rwego rwo kuvuga ngo ariko biriya birya iminota y'ubusa, bitwara igihe cy'ubusa. Wowe nk'umwanditsi uhagaze he kuri izo mpaka zombi? Nakoze. Biriya ni bimwe mu biranga, mu mitako iranga umuco wacu. Uko njye rero mbyumva, niba turi Abanyarwanda, kimwe mu bitugira Abanyarwanda ni umuco wacu n'ibyawo, cyane cyane nyine ibyo byiza, iyo mitako. N'impamvu nabyanditse si ibyo gusa, nagarutse no ku zindi ndangagaciro ziranga umuco wacu, no kugira ngo ibyo bintu bitazasibangana, no kugira ngo iyo mitako igize umuco wacu isegasirwe. Yego. Nicyo ngicyo narenga. Muri iki gitabo uvugamo ubucuti bukomeye bw'umuryango umwe w'Abanyarwanda. Yego. Wari ufite undi muryango baturanye baba benshi, utari kuwo muryango wundi uza kwimukira muri Amerika. Yego. Bageze muri Amerika babayo, ariko ntibongera kugira aho bahurira. Nyuma umwana w'uwo wasigaye inaha wise bana Yohana. Yego. Aza kujya muri Amerika. Yego. Ndashaka kumva amavu n'amavuko y'iki gitekerezo. Yego. Ni ibintu wabonye, uravuga uti ibi bintu ni byiza, reka mbyandike bizabere urugero rw'imibanire myiza n'abandi. Murakoze.
igitabo cyitwa Ibyuya by'ababyeyi. Yego. Uwo mugabo wagiye muri Amerika Dismas nakangabe umugore we babikesheje ineza bagiriwe n'umuryango n'umuryango wa se w'abana ari we uwo mwana nyine waje kujya muri Amerika. Yego. Ubwo rero icyo nari ngamije gushimangira ni iki, hari uburyo barabisobanura neza mu gitabo, uburyo uwo nguwo kamuhanda ni se w'abana yagiriye neza Dismas kera bakiri abana, iyo neza iza kumuviramo amahirwe yo kujya muri Amerika. Hanyuma rero mu kwitura Dismas aza kuyitura uwo mwana wa Kamuhanda ari we bana, amujyana nawe muri Amerika. Icyo nari ngamije icya mbere ni ibintu bibiri, ni icya mbere nuko ibyo tugeraho byose ni ineza y'ababyeyi, tuba tugomba guhora tubizirikana. Icya kabiri ni ukongera kwibutsa umuco wo kwitura abatugiriye neza. Hari ubwo umuntu agufasha akugirira neza ukagira ngo wenda yagombaga kubikora bikarangirira aho ngaho, ariko no kugira ngo abasomyi bazazirikane bibuke yuko burya ineza yiturwa indi. Yego. Ineza yiturwa indi cyangwa se ikwiye no kwiturwa indi. Hanyuma rero uwo mwana arahagurutse, ariko reka mbere yuko nahaguruka akajya kwiga aho muri Amerika, wavuze cyane ku bukene bw'umuryango wa Kamuhanda. Yego. Abantu bakennye, bigoye gushyira abana mu ishuri, ariko kandi barwana iyo ntambara babashyira mu ishuri. Yego. Ikintu cy'ubukene ukitindaho cyane, ndetse ugaragaza n'ingaruka bugira n'icyo, ariko ukaganagaragaza uko kudacika intege kuri uwo muryango no gushyira abana mu ishuri, kurisha amasambu, ata inguzanyo bagira bate, ni imibereho ya ryari buryo urimo kuvuga? Murakoze. Iyi mibereho ni imibereho yo hambere, aho cyane cyane ubukungu bwari bushingiye ku buhinzi n'ubworozi muri rusange, ariko noneho uwifuza gutera imbere akaraga umwana we ishuri ndetse agakora ibishoboka byose nubwo ya muri bwa bukene, nubwo yasigara ubusa ariko umwana akiga. Muri icyo gihe byabaga bizwi yuko kugira ngo umuntu akire ari uko cyangwa ave arenga umurongo w'ubukene ari uko yakwiga. Icyo gihe byari bizwi ko iyo umuntu yize aba yakize. Yego. Hanyuma bigatuma rero umuntu akora igishoboka, ababyeyi bakora ibishoboka byose kugira ngo abana bige. Mu gitabo cyawe muri uko kurwana intambara y'ubuzima, ugaragaza ko muri uko kwiga ishuri ryari rihenze. Yego. Shaka kugaruka kuko iki gitabo cyawe kigaragaza umuco, yego ni inkuru mpimbano, ariko hari ibintu ugenda ugarukaho by'umuco. Ukavuga ngo kugira ngo abantu bumve ko ryari riheze, bavuga ngo ryarakoshaga. Yego. Ndashaka kumenya we nk'umwanditsi buriya banabikoreye ubushakashatsi, kuki Abanyarwanda igihenze bavuga ko gikosha, inkwano irahenda mu Rwanda? Murakoze. Ku buryo yabaye ikigereranyo. Ubundi reka mbanze mvuge icyo ntekereza ku nkwano. Inkwano ntabwo ari ikiguzi, nyifata nk'impano, n'ubundi yo ku ni nk'ikimenyetso kigaragaza agaciro k'uwo wakunze, k'uwo umuryango uguhaye. Kuvuga ngo rero kugereranya ikintu gihenze nko gukosha, bivuze yuko inkwano bayiha uwo bakunze, uwo umusore yakunze. N'urugero urukundo rero rurahenda, urukundo rurahenda, si inkwano ihenda. Ntabwo ari inkwano ihenda,
urukundo donc ugiye guha agaciro urukundo rwaba ruhenze cyane ntaga ari inkwano ihenda ni urukundo ruhenze rufite agaciro guhenda nakuvuga ngo no kuvuga ngo rufite agaciro gakomeye cyane niho wanditse yirwa ngo kera wacu twara abakene cyane nta mikora hagije ababyeyi bari bafite nabyirukanye n'abana batanu aba mukuru muri bo cyo cyo gutangira ko amashuri buri mwaka data na mama boherezaga umunyeshuri mu yisumbuye icyo gihe rero ishuri ryarakoshaga si nkubu yego navugaga ko wanditse ngo ishuri ryarakoshaga ariko nanone kuko tuganira ari n'uburyo bwo kugira ngo twumve ibyo muwa mwanditse umuntu ashobora kubisoma mwana mutoya muri iki gihe akavuga ati se inkwano burya irahenda ku buryo nabanditsi bayifasheho ikigereranyo ariko ibyo ntabwo turi bubitindeho uyu mwana rero yaje kujya kwiga muri Amerika mbere na mbere ufata umwanya ukumva ko yakiri iyo nkuru ukuntu yabitekerereje abantu ukuntu bagujije ukuntu abaturage bamuseze bakamupfunyikira impamba n'ibindi sindi bubitindeho ahubwo reka tugende tugerane nawe rero muri Amerika agezeyo mbere yo kugenda urugendo ntirwamworoheye yego ndetse urandikura uravuga ngo nkibyiruka hari uwari yarambeshye ko mu ndege nta ntebe zibamo ngo abantu bicara batandaraje bamwe mu maguru y'abandi ibi byo narakuze nsanga ari ibinyoma ariko nabyo nagombaga kubimenya by'amashiro kinyoma nyigereyemo reka mpere kuri iki kinkuru abantu kibyo abantu baba bavuga iwabo cyangwa iwacu mu rugo mu muryango ibi binyoma abantu bashobora kuvuga bakanabwira abandi bataranabigezemo bivahe urumva indege z'abanyuraga hejuru yego hari n'ukuntu bari barayimubwiye aba bantu bavuga inkuru z'ibyo batagezemo batahagazeho baracyabaho bo bariho cyangwa washatse kuryoshya inkuru y'igitabo ntagara kuryoshya inkuru y'igitabo ariko ahantu ibyo bira ndumva abantu babizi ko hariho abantu nyine bakurize inkuru ariko ibintu ahantu byaturukaga cyane nubwo wenda ntabivuzemo muri iki gitabo byaturukaga ku muco wo kudakora hari abantu cyane cyane izo nkuru zihimbwa cyane n'abantu badafite cyane icyo bakora babicayeho cyane cyane ku dusantere abantu baba babizi bakumva inkuru runaka bakayikuririza shakisha uburyo bwo kwiryoshya nyine hazaza kandi abantu bakabatega amatwi cyane cyane abana noneho rero uburyo bwiza bwo kugira ngo ibyo binyoma bicike no kujijuka no gushakisha uburyo no kugira icyo cyifuzo cy'uko wazimenyera nyine ukuri ukabiharanira ari nabyo byatumye yifuza kuzagenda mu ndege muri uko kwifuza mu kwifuza kuzagenda mu ndege hari harimo nyine arabivuga yuko hari harimo no kugira ngo azamenye uko kuri yabeshywe ariko nacyo hari uburyo bimutera imbaraga zo guharanira kujya imbere jya ku rupapuro rwa munani yego umunsi wa mbere muri Amerika yego umunsi wa mbere muri Amerika ndasoma igika cya mbere yego agezeyo nsanga ari ahantu hatandukanye cyane no mu Rwanda gisohoka mu ndege amaso yasanganiwe n'ikibaya kirekire kirimo umujyi utaheza amaso wiganjemo amazu maremare akaba kabibicu komeza bari barandangiye imiterere y'ikibuga naho nzasohokera ariko narahageze byose biranyobera abantu bari bari uruvunganzoka bamwe burira abandi batambika abandi bamanuka sinzaho nagize nti reka mpagarare kuri utu tudaraja nitegereze wenda nasubiza ubwenge ku gihe nkibuka aho bandangiye komeze yakugika gikurikiraho muri ako kanya aho nari mpagaze mbona hatangiye gushoka hamanuka ntiyampaye nk'akamuhanda
urakoze cyane. dusobanurire uyu muntu aragiye yavuye I Kigali yagiye yageze muri Amerika umuntu abameze ati mbere na mbere wenda n'abatwumva badakeka ko nagiye muri Amerika by'umubiri nagiyeyo mu bitekerezo hano biri gushushanya uburyo umuntu agera aturutse wenda mu cyaro akagera ahantu habajyambere urugero nk'I Kigali ko byagenda kose hari ibintu bigutonda uyu muntu rero ahangaha iyo ukomeje gusoma yarageze kuri ahantu hari amadarajya escalier ari yitwara ari automatique uhagararaho noneho akakutwara akakugeza aho ugiye niba uri kumanuka cyangwa se niba uzamuka nk'aha twicaye hakagenda nk'aha twicaye hakagenda ntabyo yarazi rero akihagezera ari gusubiza ubwenge ku gihe ngo yibuke aho bamurangiye aho n'ahantu ahagaze hatagiye kugenda yahuye rero n'ibibazo bikomeye cyane n'abantu baranamushungera turi muri Amerika turi muri Amerika ati yampaye nk'akamuhanda ati yampaye nk'akamuhanda uyu muco wo kwirahira ababyeyi cyangwa sinzi ibyo abantu birahira ibyo ari byo yego ntabwo ari cyane nko mu mujyi ntukunze kuwubona umuntu ariga akarangiza kaminuza akiwufite kuko uyu muntu agiye kwiga masters yego uyu muco rero ahubwo no ntabwo ari no mu mujyi gusa no mu bice by'icyaro ugenda ucika kandi ni mwiza ubu ngubu mu rubyiruko hari indahiro baba bafite akenshi usanga zitanameshe ubwo rero uyu hari nk'ingero ujya ubumvana nubwo aho turivugira kuri ya mpanya nk'akamuhanda yewe abubu birahira iki hari izo natinyuka kuvuga hari izo natinyuka kuvuga ziba ziteye isoni ariko icyo nagira ngo nanone ngaruka ukira aho se kuba birahira ibyo wise ko binagoye kubivugira mu kiganiro nk'aha nuko ntaho bavoma ibyo bakwirahira kandi bitagize icyo bitwaye yego ureba mu kwandika hano nagira ngo uwo muco wibukwe ubukwe bawusigasire hanyuma kwirahira bivuze yuko bivuze bisobanuye ibintu bibiri cya mbere iyo wirahiye umuntu wakugiriye neza aba ari ukwibuka ya neza wagiriwe icya kabiri iyo wirahiye umuntu w'intwari aba ari ukwibuka bwa butwari bwe kugira ngo ubukurikize iyo wirahiye rero bya bindi tujya twumva byo ku muhanda n'iki ku bwanjye mba mbona nta somo umuntu yakwigiramo kandi umuco wacu kwirahira mu muco nyarwanda birimo abantu bakirahira iki mu muco bakirahira ababyeyi bakirahira Imana bakirahira ababagiriye neza